Ibyo ngibyo nanjye mbifurize kongera kuryoherwa na Noheli nziza. Nize ko ijoro ryari ryiza cyane kabisa. Warangirangiza emotion of course kwa ngiye gusiga abagabane kuri National B from Business Corner nifena Mr. Ben nk'umukameraman umwe mu bahanzi bakomeye cyane n'umukunzi wa football ndetse na basket ariko na Trailer Esther Trailer umwe muri mu banyamakuru bahangaba de Plateau de France muramuzi cyane, umwe mu bakunzi b'abana cyane ariko Mr. G umwe mu bakameraman bakomeye cyane bakora ibintu na internet cyane ku ruhando mpuzamahanga cyane ko dufasha mu network of course muri nzo. Of course ni kwere na Miss Gugu umwe mu bakobwa b'abanyarwanda kazi bagiye muri Miss kwera ko kunaresha bakavuga ati uciho gato yakoye tugiye iki kibazo yagikemuye uyu mwaka tumwitege. So nawe ibyimeze fresh sana ni kwere na Mr. Gadivi mamaze mfata yarahitinze cyane umugabo n'umwe mu bakoze cyane uyu mwaka kandi bizi ku mwari ryohewe cyane. So muri muzigo mushya muri iyi minsi. So nari isume bimuhinda mbifuriza nanjye kwizihiza Noheli ndetse Noheli nziza kubayizihiza ndetse n'umwaka mushya muhire. Nizere ko abantu mwese twabaye mu kiganiro kandi ndabashimira mwaciye kuri social media zacu zitandukanye. Mwanabizi ko mwagiye Instagram mwe mudukoje nayo ibonaga kabisa live, mwagiye YouTube channel yacu, have seen that Twitter, even Facebook, your comments you have seen. And then, thank you so much, our brothers and sisters. Mwakomeze kudukurikira mucye ku mbuga zacu nkoranyambaga zose nagende ndorogola. Abari bicaye amasaha yose y'ijoro kugira ngo mukomeze mumererwe neza cyane.